nazi kuko naravugana no munsi numwe ntaziranye nawe ibaze ko Godfather simuzi nkeke simbazi none se nabaye ikibazo koko ubaho nibereye ndi gushugurika nshaka amafaranga koko ibibazo bikunyurira gute kweri none se uracyaba mu Rwanda kandi ahubwo bari bwo mpavuye nge ngiye kurangura kandi ndaza mu minsi nk'itatu ndabangarutse none se cheri wawe yavuze ko yavuye mu Rwanda yagiye hanze ahita kubita bintu twarekanye ibintu byararangiye ariko nyine ariko rero ariko bijo namwe mucanga kandi ubu tuba turaye twicaye kubera ibintu hano byaradushobeye ntabwo bivuze ngo ngiye nange ngo mvuge ntangire nsobanure kandi umuntu naramuri namu ariko ntimugiko ariko avuga yuko mubeshyera ibintu byose buriya ngo wamwitendetseho ako dabijo na network afite pe ako sha internet izana rikora pe aha tuba twicariye za kicukiro turi kureba gutya tuvugana na ba biju na ba Godfather ndakumva Musa biju dabiza ndabaho hejuru mu ndeberera make ubundi uyu niwe ramakings ndeberaho hejuru urareba la meki yarazaga gatifu muri giswahili Telefone na. Turakumva. Biju. Turikumvikana. Ya turakumva. Ya rero ibi bintu simbashaka no kubivugaho ibintu birebire gusa mba mbyumva kandi ndabikurikirana. Biranashimisha cyane kumva ko harimo abantu nyine babumva ububabare bw'umuntu bakaba babasha kugira ikintu babivugaho. I really appreciate kandi ikizagerwaho cyose twese tuzakimenya kuko nzi ko ntago ibintu byareka gutyo gusanga ibintu babireke kandi barabonye ibyabaye kandi nta binyoma birimo ubwo rero catubirekera amaboko ya leta kuko nayo turabisikirashoboye kandi ireba ibikwiriye ikabikora ari icyo navuga gusa nta hantu ndi kumwe nawe ubwo niba yagiye giye inzira ze ndi zanjye ya nese biju nicyo wabwira Godfather buriya kuva yakitambika mu bibazo byawe tayari yagiye yahuza abamutaye ibishanga ikibazo cya Godfather nyine ni uko nk'ubwo nyine nta nubwo ubuze ushimira ntubuze uwo muvugana gusa niyo yaba ari icyuka cyaba ari icyuka cyiza kuko cyaramfashije mu bigaragara kijyara kikavuga nyine na Jihad akavuga nubwo yenda baba ari abanyamakosa ku bindi bibazo byabo ariko kuri njyewe for now n'abantu bahagaze babasha kumfasha mu kibazo nahuye nacyo kandi it's really pain me ni ikintu kimbabaza ni ikintu kinjya ku mutima wanjye ni ikintu cyanteye igisebe ku mutima kuri level uwabaye hafi yanjye we arabizi so rero ntago ari ukuvuga ngo ibintu ngo bigende bihere n'ahandi uzasanga ejo umuntu yanyiciye mu nzira cyangwa se yafashe uwiwanjye akamugirira nabi kubera izina kubera biju kandi nta hejuru y'ibintu biri no sense gusa icyo nakubwira cyo ntabwo napfukirana uburenganzira bwanjye nzabuharanira kandi I always fight for myself rero nta nubwo nge ngomba kureka ibintu ngo bigende gutyo gusa nkaho ndi umuntu wakenye age gutyo ya yeah. Rero ndabashimiye kumva byonyine mubasha kumva ko nababaye mukaba mwumva uburemere bw'uko wafata umubiri wawe ukagira umuntu wihebera mukajya mugira ibyo mukora ariko we ari busy afata ubwambure bwawe ari busy afata amafoto y'urukoza soni ari wowe uri bize umurwaje uzi ngo umuntu ararembye kumba ari bize afata yes tara video mu nzu yes tara cameras mu nzu urumva nje nta soni ifite z'ubusabwanje ku busabwanje ni bwiza ndasa neza umubiri wanjye urasa neza mfite ibibuno byiza ku buryo nta wambona ngo uvuge ngo ndasebye niyo naba nsebye aronke kuko nta ni njyewe
rero ariko kumva ngo umuntu w'icyo gihe ni ibintu yakoze wowe uragira neza akagambirira kuba yakwambika ubusa kandi wowe ari ibintu wakoraga nk'umuntu uri gukorera future husband yubwetse anyway sishaka kubivugaho ibigambo byinshi ariko binantera agahinda kubivuga nta nubwo mba ashaka kubivugaho ariko nyine mbonye ukuntu muraye mwicaye namwe ndavuga ntisha reka nanjye mvuge kama mbaye mbaye so I'm happy rero kandi Imana ijye ibakomeza namwe mukomeze ibyanyu neza gusa mwirinda nanone ikintu cyabangamira mugenzi wawe ikintu cyabangamira igihugu kandi uziko kirenze utarenze ku mategeko kumvisha abantu ko ahari ari wowe ufite ijambo mu bandi njyewe byarantangaje cyane kumva avuga ngo arashimira ngo RIB ngo kuko ngo yamuhaye ngo yamuhaye harye ki yamuhaye nyine ubutabera kare kandi ari twe twareze mbere ndavuga ntoke ubwo yenda ashaka ufite ukuntu yabigenza ariko nza gukurikirana barambwira ati none uko wowe wamureze ukakomeza nyine ukagisafari kuko naramureze ufuko sinari kwicara hasi ngo nkurikirane ibyo bintu mpaka kuko nari mfite famiye ufuko ndajya gushaka amafaranga rero ntabwo nari kwicara hasi ngo nkomeze mikurikirane ariko aho nazi banyeretse aho byanjye bigeze bambwira ko idosiye yanjye yamaze kuregerwa urukiko ubushinjacyaha so ndategereje gusa ibintu biri muri process kandi nzi neza ko bizagenda neza niba hari aho narenganye nzarenganurwa niba abona hari aho agomba kunyishyura ibyanjye yambeshe yankoreshejeho uburiganya kandya naho bizasubizwa nibabona ko ubwo nyine ari ibihe mani nyine nuko isi niko igenda gusa ntabwo nzigera nceceka nzi ko iki kintu cyabaye gutya kuko hari byinshi cyane ntashobora kuba navuga nonaha ntarabona ubutabera nibumara kuboneka muzamenya ukuri kwanjye n'uriya mwana w'umuhungu simuruta ntabwo nduta turangana ntago rero njye narishuga mu miwe wo kuba najya hariya ngo ajye amfata nk'uko yiboneye cyangwa se amfate nk'umucakara cyangwa se amfate nabi kandi hari icyo nanjye nari maze mu buzima bwe so reka nirinde kurakara ngiye kujya mu ndege n'imana itagira icyo ikora kibi imana imbabarira so rero ngaho muramutse mwirirwe urakoze biju urakoze kandi ntago nzi nge ikintu ukuntu bije ukuntu nkora ndi umuntu uri very nawe Godfather n'undi wese urimo hano hari umuntu unyandikiye ngo ntabwo wakabaye nguzana biju ngo na Godfather ukabaye ijambo nanjye ndamubwira nti ahangaha ntabwo ari mu rukiko kuko tudafite imvuga zacu twajya kuzacu tukavuga oya ndamubwiye nti ahangaha ntabwo ari mu rukiko niba ufite ikibazo jya mu rukiko ahangaha ntabwo hari abantu hano baba bumva ibitekerezo bya ahangaha ni free space umuntu wese atanga igitekerezo cye bijyanye n'amarangamutima ye ugiye no kureba usanga ari wa muntu uba utazi n'icyo bivuze aho hantu yisanze nyine abatazi n'ibihakorerwa neza njyewe nta burenganzira mfite bwo kukwima ijambo biju cyangwa Godfather hari inyimute se koko ngo bimarire ikiza nayago yaza hano akavuga uko abitekereza kuko ntabwo n'ubundi hano ahangaha turi biju ndabizi neza ntabwo ikibazo cyanyu cyahita gikemura ntabwo ndi umuntu ujya uhisha ukuri ari ikintu cy'ukuri cyose nyibonye nanjye ngusanze mu karengane umuntu waje muri space aziko tuje guhita dukemura ikibazo njyewe ikintu yakoze ntabwo nabikora nkabona undi arahindukiye akavuga ngo iyo ndaya wowe urazi uwo muntu kwita indaya wowe uramuzi guys ntabwo ibi bibazo bitangira ntabwo nari impari sinange wahita ubirangiza ariko banyemereye nabisabyeje na mwana jya nkuje ntabwo mwaganira mugakemura ikibazo arambwira ati ntabwo nabyemera ati ntuzanivuguza kumbwira yaba ari amaco y'inda kandi ntagaritse sibyo rero guys mujye mumenya yuko ahangaha ni mu biganiriro turaganira dialogue buriya akamaro kayo ni uguhuza abantu ariko iyo abantu batabishaka bakumva hari izindi abantu bitabaje RIB njye ntacyo nabikoraho kuko njye abakurikirana nabo barahari hano tuba tugira ngo hari abantu baturage ko ibintu bihari kandi nubwo hari abantu bashaka kubona nta kintu bivuga bakagira ngo hari ni planka nta planka njye njya nkora kuko ntabwo ni social media ntabwo njye ratangira kumemba ngo bivuge ngo ni cyo kintu mba ndi gukorera nta nubwo ari cyo ndiho kuko amafaranga make yanjye ntunze ndayafite atari ayo kujya kurwanira n'abantu bariya
rero sinzi ukuntu ibi bintu nange nabyisanzemo gusa Imana izadufashe bigende neza kandi nzi neza ko bizagenda neza kuko nararenganye muri ngema numva nararenganye kandi koko tutitaye no kuvuga ngo twarakundanye mu bundi buryo tugiye ku bundi buryo bundi byo gukundana tubishize ku ruhande hari ibindi naho hotewemo kandi ngomba guhabwamo ubuyobozi ngomba guhabwamo ubutabera yugete ndamwirirwe urakoze biju igire mu kazi kandi wakoze Gasfada yo soza spese gacheze asoye binje chamfite nakazi mukanye ewe na mfite ubukwepe ubu ni danje no kwikoza mu burira amasaha ariko baraba premid nabire nabire na anje umuhenerezo narwanye biju wazare nka kubira umuga ninda biri gitsira rundi kwari nkaye nkaye nda tazame uzukora vigiye umuntu none baraje bagushinje no kwiba umugore ko bandi wasanga biju agize gutya nakazanguruka navuga tirazo yingegera yaje va hehe ndo yaye sana kugukana none ngewe ndi gisazi fo nese biju amakuru nipiye amakuru ndakonye kankubaze uburese nkubaze abandi kurira indege ndagiye nje kurangura imibyango ahubwo bavuga n'ibyango byanjye abadabiju karicara kicukiro abantu mwese muzazubungiye kubazanira ibyango by'ibyo ucuruzi bikitse mwana ngo nzagenza kwirebera ucuruzi imyenda y'abagabo inkweto z'abagabo n'imyenda y'abakobwa n'inkweto byose nyine n'abana ariko byiza biri biju Brushes. Ndo de muri de pad. Kira kibuno cyose ni cyawe. Nari na kibuno cyanjye n'abase cyanjye hano. Uzuko biyo asimbo ero de queen. Ikibuno cyanjye se ni kibi ni cyiza kimeze gute? Ni kinini wangu. Mama. Arumuntu wambiye ngo yorode kwina rashaje. Mfita nkunja mana yuko nkagi. Ni marije ntacyo nare. Ndo ndacyari umwana aho ngo sinduze imyaka y'ubukure. Eh. Oya mari bi. Iby'abasheri nabaye mbishyize ku ruhande nasanze nta nyunga ari scam. Yeah. Abe judisi amaze kwihe. Cha none sinzi nuwanyemeza uko ameze. Eh ngahore. Urukundo ni scam sinzi none uwanyemeza ko rubaho ubukuntu yabameze. Ntabwo urukundo ari. Siko abantu bose bakundana ku mubare ku mitsi nyine ewana baryana imitsi ukanze umutsi w'umurangiza. Eh kunuva warakaye madam. Niko naga ari abantu bose biju abasore harimo abasore bakiri beza abantu ubuse nkandi Kigali mbwira mu Rwanda ni nkandi oya abasore na biju ndagushimiye uyu ngo muzakundana I'm here uzirinda abasore b'abastar wishakira umuja muri Rocky nkandi kandi taza muri Rocky se ikibazo n'ubwonko abankunda babona ari abasafi Madiba wishakira Safi Madiba kandi ba Safi Madiba bagendera muri Toronto sare ba buradisi nakunda umunyacyara reka gukunda umustari niko urugushaka kuvuga se mwana w'ikigali n'ibyasho ngewe se oya n'umuturage ahubwo w'umurengera ubu ngubu umenya ari we nshaka nubira bye man wakoze cyane umva rega numvaga niho mpamvu nabyamaga nyicura kugira ngo numve nyine zisaga ziba ziri kuba urumva cyane cyane ukubera no social media yaje uriye yo kuyibyazamo umusaruro ahubwo bari kuyisenya nyine hari kuzamo urwango n'ibintu nirirwa mvuga ikindi ni uko mba mbona ko abantu bakeneye guhilinga like bafite igikomere kinini cyatari sibyo kuri hari ahantu bashatse kuvuga bite ah numva nifite ibitotsi ndavuga ati ndaza hari icyo nza kuvuga nyuma mwashakishije amahite menshi numvise ibitekerezo byinshi cyane abaza I don't know gusa nimureba neza
muzasa ko abantu bababaye barakomeretse cyane ahubwo bakeneye we are sick, people are sick, sibyo bakeneye aba therapist for real, ariko bakeneye abantu babaganiriza cause ibi bintu ntabwo bizigera bishira habe na gato, trust me, urumva. Yeah, ubyo nabyumvishemo ejo hazaba biveho haze n'ibindi bintu same, ibyo byose no kukurura urwangano. Iyi generation iri kwica ibintu byinshi cyane, urumva. Abana bazavuka ejo hazaza rero, urumva, bafite na bazaba bafite ibibazo, you know. So better rero iyi generation bayishakira aba therapist, badushakira aba therapist, urumva, kabisa batuganirize. Yeah, cause ikigaragara nuko abantu barababaye barakomeretse, urumva, kandi birumvikana n'ibintu biba byarabaye muri past, urumva, n'ibintu nyine biba byarakomerekeje abantu hanze bitu sinzi uko nabivuga bitukurikirana. So ari nawe hano mbo mwumva ngo urwango ngo ugomeye, you know, utwo tuntu twose ni ukubera ko like ntago twigeze like ntago twahilinze ni nuzana ni sinye yerekana ko tutigeze duhilinga na mini dufite igikomere bafite igikomere aba babyeyi bacu aba arrière grand-père whatever rero kujya ngo byanduze natwe abana barumuna bacu ejo bundi usange basigaye batangiye kukura udumu tw'udutiku n'ibiki byose shaka bazatuzana aba therapist kabisa, we need them, batuganirize tubohoke like yatube free, you know, shaka niyo solution. Naho ubundi ibi bintu ukuntu njye mbyumva ukuntu njya mbibona kuri social media ntabwo bizigera birangira. Yabyari ibyo nawe ibindi bya supporting, ntabwo ushobora gusupportinga ukifite imitima mibi, you know. Yeah, habavu hari utuntu tw'udukundi ngo ugiye we ntabwo najya ahangana, you know, ibintu nk'ibyo. Kandi buri muntu wese akeneye support. Yeah, so nibyo nashaka kuvuga kare.